Ese muto, ubwo muri uwo mutwe wawe uri gutekereza iki? Ndi gutekereza chéri wanjye. Ninde? Chéri wanjye. Chéri wawe si byo turabireka cyangwa turabyirira? Urabona gutekereza icyo tubuza kurarira ngo chéri wanjye nyine. Nera, biba bimeze bite ko ndari kwicatira? Ndari kwicatira bimeze bite? Ndetse urajya nkore iki? Ese udatekereza ukuntu turi burya nk'ubu ngubu? Turarya gute? Ese igihumbi cyari kirara ku meza, cyari kirara ku idirishya cyagiye? Agize ate? Nturanite? Eh? Ese bibiri. Are, iyo uguramo imwe y'ingwe hari zo zihendutse. Niyo yambaye abahungu baraninya. Reka ye. Ubwo nta mafaranga ari muri uru rugo. Nese uyu munsi turahiga iki ubwo? Mutu uyu munsi turariga iki? Nanjye ntabwo mbizi. Hakaba hari umuntu ajyana abihorera we. None se urumva nyine twakora iki? Nta madesi ari muri uru rugo. Urava hehe? Aujourd'hui aussi c'est. Njye kuguza ubu abajama banjye, njye kubaguza ndebe ko twabona nk'uduceri. Ahubwo ihute. Ubona ko uvuze ibintu bizima. Le monde part en couille. Non. J'ai du mal à imaginer ça. Là, c'est truc. Ako musaza wacu nawe ibintu yigize nawe sinzi. VSK munaguzemo amakariso niba se nakugisha inama ko ngiye kugura amakariso ni ngombwa ko ugenda ubibwiye Didi. None nari kuvuga ndi wagitwaye kandi nzi wagitwaye. Sawa wakoze. Mfite agahinda kuko Ase bro, wowe uri mu masimati uyu munsi urawubona gute? Yore mwana, uno munsi nashiriwe mwana. Sha byarabuye kabisa. Hasi sha nanjye mba nakunukije. Chance umyo. Aujourd'hui aussi c'est. Ndamarira TSMR ntago wanama kandi nkaza twaza guhuza akagoroba. Ntacyo. Le monde part en couille. Non. J'ai du mal à imaginer ça. Là, c'est truc. Shaka singa kwiye kwa mama Kevin nyuma hari. Wamenye makana ari. Akintu uri hose. Sha. Bidanje kabisa. Ako hakintu kuba udacungura cyangwa afanda azatugwe gituma bro. Ni mwishyamba ari. Ntare. Bose bro warakaze. Urabura gutungura mu. Ugiye kutwinjirira gutya se. Mbona ari igipeti se man. Katugitegereze. Ntabire. Ako bro no kwinjira mu iseta se ugenda. Mwana mwihangane nyine nanjye ibintu biba bimeze. Goroba se wandaburije se. Goroba wandaburije. Amasuka yase shanje. Baka cece namisha mwana ngo mugure sinjye n'abasita bazi ko tumeze nabi. Kugira ngo nashiriwe ku ifege nawe ukazana iyo mikino. Ubwo nta kantu uriho mwana. Aujourd'hui aussi c'est. Ase bro, basi cyangwa sister byanjye tumeze nabi mwana twabwire twabura ayo mwana. Nkabuhozamo kimwe nkakigukiza. Nanone kuvuga kuri sister wanjye ibyo bijyanye n'ibyo n'ibyo hapfa n'umuntu mwana. Mwana turi muri salo bari mu ntebe mwana ndabijeje ati ndaje ndari hawe. Ubwo ngubwo ni nyagutamara tuzahuza gute? Bro wumva kuko ngiye kuko nakwambara koko. Kuse nkuko uyu munsi turi kwa gatandatu nko kwa mbere bro. Kwa mbere nzabuyagwaye rwose ngiye gutembera. Urashaka ngahe bro? Maturo senari ibyo senari. Bizunguka za 800 n'abantu b'inshuti yanjye kuko bizunguka byunguka iki birakora za 800. Mugano ndi cyakora. Naribi ndani mutso kubima nyine. Dore ibiceri turasa usanga ari nabyo. Ubwo ibyo ubwo ibiceri turasa bizunguka senyise. Mu minsi ngahe? Anyumvira. Uzayama umunsi umwe. Muhaye ibiceri turasa uzansubiza kwa kangahe? Kwa mbere. Bro, uyakuye muri kino muri zino cyangwa uri kuzayasubizamo kuwa mbere. Nta kibazo ariko ubu ngubu ngiye kugenda buri wese nyine. Burya urabona ya satani. Nese mwansomye. Bro muzitana. Tuzahuza kuwa mbere bro. Là, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. Non. Dore iyi ngiyi iyi ngiyi turayirarira nyine. Tangira uzite ntabwo abantu bangurije amafaranga. Mugire vuba ubundi muze tujye gutembera rero nyine. Ubwo urumva rero izi turazirara hatagira umuntu uza gukora iyi ngiyi turayirarira tuzayigeza ku manywa. Ntabwo duhaga. Ndashaka ko ejo tuzajya gutembera. Gutembera? Ahubwo ako kantu. Ayenga nawe. Dore murabona nazigira. Gende batembereze mu bitare, aho hose ni mu bitare, murumva? Rero hano bahita mu bitare, mukumva? Rero nka kiriya gitare cyara hirya, kiriya kirekire. Nicyo babazungu bajya baza kureba. Tuko tugiye kugira muri za karitsiye ba bantu bangurije amafaranga barimo. Bakugurije amafaranga? Muri muzi ko za biscuits mwariye ngira akazi njyewe. Ngaho, wagiye kuguza amafaranga se kandi? Mbese njye ese eshatu zihari? Ese naho ngaho nyine hari amafaranga. Tuwasi. Nta n'urusoni regura navuga. Tugenda ubwo ngubwo mufite uko tugenda ko nta kintu batujyana nibyo mba negera bagira ngo mbumve tugende. Gende. Wagiye kuguza amafaranga. Shamba nkubwire bro. Ibi bintu niba tuzi ubwenge tuvemo twikurikirire inzira y'agakiza. Imihanda ikomeje kugorana kabisa kabisa. Ariko wowe sinzi n'ukuntu umeze. Nta bya biciro watanze ejo bundi. Gusa wamuna azabigura. Ako bro, ubundi ibintu byose ari gukora mu cyizere. Burasa iyo wikinze imbere inyuma yo kwa Magavene uri kunywa amafego uzi ko afanda atakugwa gitumo. Nese ngare iminsi ishishe. Nzari twica ngaha. Kutuve mu bintu ngo. Shani danje kabisa. Ariko kize. Iki bintu tubivemo. Tubivemo? Iki bintu tubivemo kabisa. Ibi? Basi. Hasi wa muboro mwana wa muswitana mwana. Ngaho yasiko ndamuri kubura bimwe. Mukandara se n'uyikura muri.